n'ababyeyi batuye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu bakomeje gutabariza abana babo ndetse n'abagabo babo biturutse kuba ngo barafashwe bakaza kujya gufungirwa hazwi nk'uko akavuga nk'uko basobanura uko byagenze kugira ngo bashobore kuba bahajyanwa. Hashize igihe umugabo wanjye avuye mu rugo ageze Nyabugogo agiye guhaha, baramufata mu mukwabo b'abantu basimbuka imodoka bafata. Naho mu kumufata bamugejeje igikondo bamwandikaho ko ari umujura. Narabibabwiye bansaba ko naka icyemezo mu mudugudu no mu kagari ndacyaka, bananereraho kashenja no mu kazi, maze geze barambwira ngo icyemezo ntacyo kimaze ngo ni umujura ubyiyemerera. Nitwa Umutoni wa Kevin, nandi kibazo mfite n'umugabo wanjye baraje bamukura mu nzu aryamye ngo baramukekaho kwiba. Ese nimba ari umujura koko bagiye bamufata bakamujyana muri ribu bakamukatira tukajya tumusura nyine nk'uko bamukatiye, twaharaye rwose. Buri munsi buri wa gatanu iyo tugiye turarara, tugiye ku wa kane tukarara bugacya dusura. Turara kwa padiri. Naharaye, nahageze ejo mu gitondo nshaka kumenya igisubizo cy'ikibazo kuko nari najyanye ibipapuro bari banumye mu mudugudu no mu kazi akora. Bihagejeje niko kumbwira ati ibyo ntacyo bivuze, umuntu wawe ni umujura. None se ko batabaduha kandi tubifuza kandi batubwira ngo ntaho baburana, urumva bizagenda bite? Twebwe turabasaba kugira ngo baturekurire abana babaduhe tubasubize mu ngo tubigishe, nabo n'abayobozi tubafashe. Yewe umugabo wanjye bamutwaye ntwite, none umwana ni mukuru amazemo amezi atandatu kandi arengana. Nta buryo na bumwe ntanyuzemo mukurikirana, nkajya ku bayobozi bangaragariza ko aribo bamufunze, bakamuteragirana ari abantu babiri. Umwe ati singiye, n'undi ati singiye, undi akambwira ati simuzi, undi ati sinamurekura atanyanditseho. Nkababaza nte se muramushinja iki? Umugabo wanjye yize mekanike, dore ngibi ibyangombwa bye ndabifite na bileti. Ikindi ni intore, ari mu itorero ry'igihugu arabyina, umusangiza w'amagambo, akavugira inka, mbega imirimo abayifite myinshi yo gukora pe. Hanyuma ikibyihishe inyuma nkeka ni ishyari ry'abantu babona atera imbere afite impano ye y'ubuhanzi, bakabimugirira ishyari bakamuhimbira ibyo byaha kuko umuntu wamufungishije yaragiye bamwandikaho ngo yaguze telefone y'injurano, kandi iyo telefone ntayo bamusanganye, nta niyo yigeze agura. N'uyu munsi wa none yabihagaraho n'amaguru abiri akavuga ati nta telefone naguze ndetse n'abamufunze. Bakomeza basobanura ibijyanye n'iyicarubozo rikomeje gukorerwa aba bagabo babo ndetse n'aba bana. Ikibazo dufite gituma tudashaka kugaragaza amasura yacu ni ikibazo cy'umutekano w'abacu bafunze, kubera ko hari igihe byababeraho inkurikizi. Impamvu turi kuvuga ngo hariho inkurikizi, nk'ubu bafata umwanzuro wo kuvuga ngo kwa kabiri uze wandikisha umuntu, ngo kwa kane uze baguhe igisubizo. Wakwandikisha umuntu wawe uzi neza wenda ko bari buguhe igisubizo kizima, kwa gatanu wajya gusura akakubwira ati ndakwinginze ntuzongere kunyandikisha kuko iyo unyandikishije barankubita. Bimeze twigaragaje amasura barabakubita. Barabakubita cyane no kujya kuri toilette barabotwa ubwacu barabitubwira. Twarabimusanganye bamukubise. Twebwe icyo dusaba, turasaba ubuvugizi nk'uba bagabo bacu bamazemo igihe njye amazemo amezi umunani, yatangiye ukwa cyenda. Ese nimba uwo muntu koko ari umujura bakaba bari kumukeka, aho kujya bamukeke si bamujyana bakamukatira. Ariko mu gusura, amaze gusura uw'iwanjye ambwira ko ikintu kiri gutuma abantu bariyo bemera ibyaha batanabikoze barabakubita nyine bakabashyira muri ndabyemeye. Ikintu cyaho cyose gikurikizwa n'inkoni. Njye yarambwiye ati munkorere ubuvugizi aho bishoboka hose muhagere, ari transparency muhagere, kuko njye ntago naba ndi igisambo, ndi umuntu w'inkunda mugayo ngo ndwane nkorere igihugu, aririmba indirimbo z'umuco gakondo. Murasaba iki muri rusange? Ikintu dusaba muri rusange bitewe n'ubugome buri hanze aha mu bantu, turasaba kuba habaho gushishoza mu gihe umuntu bamukekaho icyaha. Ntibumve umuntu umwe wabahaye amakuru kandi bakagerageza nibura uwo muntu icyaha bamukekaho bakakimufatiramo bakamufungana n'igihamya cy'uko icyo kintu akirimo. Asaba yuko abagabo nimba babafunze bamenye ko abo bagabo bafite abana bigaga, bari bafite inshingano. Niba bafunze umugabo umwe ngo kuko yibye abana yari afite nabo bakata amashuri kubera kubura minerivare, bakabura uburere nabo bagahinduka imbobo, ndumva icyo gihugu nta kugikorera kurimo, ahubwo umuntu umwe bitaga
umunyabyaha birahinduka abantu batatu kubera babana nabo bavuye mu mashuri bashyireho igihe runaka nimba koko wa muntu bagenze bagasanga icya runaka kimuhama tumenye ngo umugabo agiye gufunga igihe kiniki azataha igihe kiniki be kuduhoza mu gihirahiro kandi abo bantu bafunzwe bari bafite inshingano zo kwita ku miryango ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari ko babaza icyo babagendera kugira ngo umuntu ashobore kuba yajyanwa muri iki kigo kigiye gito gishyirwamo inzererezi Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Ubu buryo bushya bwatangijwe na Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu buzafasha gukusanya amakuru y'imibereho y'ingo zose mu Rwanda aho buje busimbura ibyiciro by'ubudehe byashyirwagaho muri gahunda zo kurengera abatishoboye no gukura abaturage mu bukene no mu mitangire ya serivisi zitandukanye zitangwa na leta umuyobozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego za leta Roda nyina wa Gaga Claudine abigarukaho muri aya magambo ariko muri kwa kugira amakuru yo mu kiciro cya mbere twasangaga hari aho hagaragara amakosa ugasanga umuntu yagiye mu kiciro cya mbere hashingiwe ku marangamutima hashingiwe kuri ruswa yahaye ubishinzwe mu mudugudu cyangwa se yanashobora kwikura mu bukene ugasanga ntabwo duhise tugira uburyo bwo kuvugurura amakuru y'ibyiciro by'ubudehe umuntu akaba yaba mu kiciro cy'ubudehe cyambere afite girinka yarahawe nubundi bufasha butuma abasha kwigira ndetse yarateye intambwe yaravuze ati imumpindirure ikiciro ari kugasanga birafata kanya ntabwo rero ari ukuyamanika ahubwo ni uburyo bwo kuvugurura uburyo twagera neza ku ngo koko zikenye tukagera neza ku ngo zishobora kwikura mu bukene ariko zikaba zikeneye kwa guherekezwa na leta kugira ngo zunganirwe icyo ni kimwe icya kabiri uburyo bwo kubika makuru y'ikoranabuhanga budufasha gukosora bya bibazo twageraga mu byiciro bya mbere mu kiciro cya mbere cy'ubudehe navuga ko nkoresheje urugero ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare NISR bwagaragaje igihe bakoraga ubushakashatsi ku mibereho y'ingo ACV ya gatanu bagaragaje ko icyiciro cya mbere kirimo amakosa angana na 30% y'ingo zari mu cyiciro cya mbere muri uku rero kujya mu buryo bw'iyi sisiteme y'imibereho biradufasha kugira ngo dukosore tugabanye ko bya bindi tugenera abaturage ba mikoro make kugira ngo bikure mu bukene bigera kuko kuba bikwiriye icya gatatu ngira ngo mvuge nuko iyo wa muturage uri muri gahunda yo kwigira no kwikora mu bukene iyo hashize imyaka ibiri abashobora guhita dukurikirana tugakorana n'umudugudu tugakorana n'akagari ngira ngo n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali yabisobanuye kugira ngo tugire amakuru vuba tutagombye gushyiramo amafaranga menshi cyangwa ngo bizafate umwanya munini mbere y'uko tugera kuri rwa rugo ibyo rero nibyo bije gusubiza ikibazo twari dufite mu kugira ngo koko tugere ku baturage bakwiriye izi gahunda zo kubafasha kwikura mu bukene babigizemo uruhare ibi kandi binashimangirwa na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Honorable Musabyimana Jean Claude avuga ko ubu buryo buje gukemura ikibazo cya ruswa zakundaga kugaragara mu gukusanya cyangwa se gushyira mu bikorwa ibyiciro by'ubudehe wetanze amakuru buri gihe arashakwa buriya sisiteme reka duheraho sisiteme irubakwa sisiteme irakura sisiteme iragaburirwa niko navuga icyo ni kimwe ariko icya kabiri sisiteme igizwe n'abantu ariko n'ikoranabuhanga ibyo byose rero bihuje sisiteme amakuru ya mbere yinjiramo ni amakuru y'abantu ubwabo uburyo yashatse ndetse n'uburyo wayikoze ku buryo yakira ayo makuru nibyo ubwabyo bya mbere bituma amakuru arimo yizerwa kuko niba wenda hari abayikoresheje muri mwe mwabonye ko twahereye ku makuru yarasanzwe mu byiciro by'ubudehe kuko hari amakuru yari ahari ya buri rugo rwari mu cyiciro cy'ubudehe ayo makuru tuyaheraho noneho turongera tukongeraho amakuru abura kubera ko amakuru yo mu cyiciro cy'ubudehe ari makeya ku makuru dufite uyu munsi ndetse hari n'andi ashobora kongerwamo igihe cyose bibaye ngombwa ayo makuru ya mbere ni amakuru yitangirwa n'umuntu ku giti cye akayaha abayakusanya
bamuzi bamuzi neza kandi akayatanga ku bintu bihuye icyo n'ikimbe cyakabiri ariko nuko amakuru watanze ahuzwa n'andi makuru yawe ari hirya no hino mu zindi systeme dufite kuko systeme ziravugana ubwo urugero rwagenda tangwa na hariya no kuvuga ngo niba umbwira ko nta butaka ufite kandi nzi neza ko leta ifite ububiko burimo ubutaka bw'abanyarwanda bose biroroshye kugira ngo ayo makuru aze aje kuri wowe nta kibazo niba uyu munsi ntunze imodoka kandi nataza makuru ntarayitunga ntanwo nkeneye kujya kubivuga kugira ngo system imenye ko ntunze imodoka kuko iyakurura aho ari aho nandikishije ikinyabiziga ari Rwanda Revenue ikayakurura akaza system rero ziravugana zirakorana niba iranga muntu yange yatakaye nka kiyindi niba narabyaye abana nkabandikisha ku bitaro bakinjira muzwa muri NIDA nibindi ibyo byose ayo namakuru yose iyi system kunite nuko ishobora kuvugana n'izindi ariko nayo ubwayo uburyo bibatse n'uburyo ishobora kwakira ayo makuru ikavugana n'izindi bikaba bishobora gutuma amakuru arimo yizerwa kurusha iyo twazisanganwe kuko iyo twazisanganwe kugira ngo bikorwe byakorwa ari uko abantu bategereje gushaka umwanya wo kubikora babona umwanya bakabikora ndetse byaranatindaga kugira ngo bijyemo ariko ubu ngubu no kuvuga umuntu dufite muri system igihindutse cyose ku mibereho y'urugo rwe kikaba cyinjizwe ku indangamuntu ye gihita cyinjira muri system kugeza kuri ubu abasaga miliyoni 3 nibo bamaze kwiyandikisha muri iyi gahunda aho kwiyandikisha bisaba gukanda akanyenyeri 145 ugashyiraho urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza ni gahunda ubuyobozi busaba ko buri muturage wese yakagombye kubikora bwangu mu rwego rwo kwihutisha iki gikorwa BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.